bazabana karamata bishimye, nyuma yaho bagahura n'ubuzima bwa nyabwo bagatekereza ko hari ikintu barimo bakora nabi. Hari igitabo cyitwa How to Not Die Alone, uburyo bwo kudapfa wenyine, cyanditswe na Logan Uri. Uyu mwanditsi muri iki gitabo agaragaza uburyo uyu munsi bigoye cyane kubona umugabo cyangwa se kubona umugore ugereranije n'uko byari bimeze mu myaka nka 30 ishize. Impamvu ya mbere Uri agaragaza ko uyu munsi bigoye kubona uwo mushakana ngo nuko uyu munsi umuntu wese ushaka uwo bashyingiranwa ashingira ku buryo we ubwe ateye. Mu myaka yashize wajyaga kwiga kubera ko ababyeyi bawe bagusabye kujya kwiga, ukaba umuganga kubera ko babiguhitiyemo, ugashyingiranwa n'umuntu kubera ko ababyeyi bawe babikwemereye. Wahuraga n'uwo muntu ukajya kumwereka ababyeyi bawe bakamukubazaho ibibazo nka nuwahe, akomoka he, ababyeyi be ni bande, ubundi bakakubwira bati nta kibazo mwashyingiranwa, cyangwa se bo ubwabo bakagushakira uwo mushyingiranwa. Uyu munsi cyane cyane mu bantu bamaze gutera imbere no kugira ubusirimu bwinshi, ntabwo ari uko bikigenda. Dushaka kubaka imiterere yacu yihariye, bityo umuntu dushaka n'uhuye n'imiterere twebwe ubwacu twifuza, hatagendewe ku ndangagaciro zindi zahoze zigenga ishyingiranwa no guhitamo uwo mushyingiranwa. Impamvu ya kabiri agaragaza ituma bigorana kubona uwo mushyingiranwa uyu munsi nuko dufite amahitamo menshi. Kera washyingiranwaga n'umuntu mwahuriyeho mutuye, no gushyingiranwa n'uwo mwahuriye ku ishuri utuye mu yindi ntara ntabwo byabagaho kenshi, kubera ko no gukora umuhango w'ubukwe ubwabyo byaragoranaga igihe mukomoka ahantu hategeranye. Uyu munsi hamwe n'ikoranabuhanga, imbuga nkoranyambaga n'irindi terambere byatumye abantu begerana kurushaho. Bisa naho hari abagore 130 bakuri imbere uwo ugomba guhitamo umwe mushyingiranwa. Bisa naho hari abagabo 400 bakuri imbere ugomba guhitamo umwe mushyingiranwa. Abanyabukungu babyita the paradox of choice. Aha ni igihe utekereza ko ubwo ufite ibintu byinshi byo guhitamo, amahitamo aza kukorohera, nyamara siko bimeze. Guhitamo kimwe mu bintu 4 byoroshye kuruta guhitamo kimwe mu bintu 24. Ntabwo ndimo ndagereranya guhitamo ibintu no guhitamo umuntu mushyingiranwa, ariko Logan Uri agaragaza ko uyu munsi abantu bose begeranye ku buryo kugira amahitamo menshi bigora benshi kumenya uwa nyawe wo guhitamo mu gihe cyo gushyingiranwa. Impamvu ya gatatu Logan Uri avuga ituma kubona uwo mushyingiranwa bigorana uyu munsi ni imbuga nkoranyambaga. Avuga ko tugerageza gushaka uwo dushyingiranwa tugendeye ku makuru dufite y'abandi bashyingiranwe tubona ku mbuga nkoranyambaga. Tubona amashusho y'abantu baherutse gushyingiranwa beza bishimye, aho tukahafatira icyemezo cyo gushaka umuntu tuzabana dutyo. Niyo bitaba amashusho y'abantu tutazi ku mbuga nkoranyambaga, ashobora kuba amashusho y'inshuti zacu. Ibi ngibi bidusunikira gufata ibyemezo bihubukiwe. Impamvu ya kane Logan Uri avuga ituma kubona uwo mushyingiranwa bigorana uyu munsi nuko gushyingiranwa n'umuntu gisanzwe ari icyemezo gikomeye. Madame Sheryl Sandberg wigeze kuyobora Facebook yigeze kuvuga ko guhitamo umuntu mushyingiranwa ari cyo cyemezo gikomeye buri muntu afata mu birebana n'akazi. Abizanamo akazi kubera ko uwo mushyingiranwa agira uruhare rukomeye mu mwuga wawe, mu buzima bwawe n'ibindi byinshi. Nshuti bakunze mudukurikiye, tugiye kuvuga ku ishyingiranwa no gutandukana kw'abashakanye. Ntabwo tuziranye, ariko ndabizi muri uyu mwaka hari umuntu wagutumiye mu bukwe bwamaze kuba cyangwa se ubuzaba mbere y'uko uyu mwaka urangira. Ntabwo ushobora kubara abasore cyangwa se inkumi bahangayitse muri aka kanya kubera ko barimo gutegura ibirori by'ubukwe bibasaba amafaranga, umwanya n'imyiteguro itagira ingano. Aba bantu bose ubona bashatse abagore cyangwa se bashatse abagabo, buriya bibuka umunsi wa mbere bahuye ndetse n'umunsi wa mbere babana nk'umugore n'umugabo, nubwo baba batarakoze ibirori by'ubukwe. Uru ni uruhande rwiza rw'ibi bintu, ariko hari urundi ruhande rw'abantu uyu munsi bari muri gahunda zo gutandukana, kimwe n'uko hari abamaze gutandukana nk'abashakanye. Kugira ngo abantu bashyingiranwe babanza kumenyana ari babiri, bagakundana, buri wese akiyumvamo cyangwa se akumvisha undi ko baramutse batabanye ubuzima bwe nta gisobanuro bwaba bufite. Ubundi bakemeranya kubana karamata, hanyuma bakajya kubibwira ubuyobozi bukabasinyisha ko bemeye kubana nk'umuntu umwe. Nyuma y'igihe runaka, iyo basanze baribeshye bya bintu bitagishoboka, basubira kubibwira bwa buyobozi bamenyesheje mbere yo kubana. Gusa kuri iyi nshuro noneho ntabwo ubuyobozi buhita bubasinyisha ngo batandukane, ahubwo burababuranisha, maze nyuma y'urubanza bagatandukana, umwe akajya ku bukwe n'undi akajya ku bukwe. Uru rubanza ahanini ruturuka ku kuba aba bari barashyingiranywe noneho baba bafite ibyo bahuriyeho nk'abana bashobora kuba barabyaye, imitungo bashobora kuba bagomba kugabana. Ubundi ibi bintu byo gushyingiranwa no gutandukana kw'abashyingiranywe byavuye. Ni bande bashakanye batandukanye bwa mbere mu mateka?
nshuti bakunze mudukurikiye, tugiye kuvuga kuri divorce. Mbere yaho ariko tugiye kubanza kuvuga ku mateka y'ishyingiranwa n'itandukana ry'abashyingiranywe. Tubahaye ikaze. Ugushyingiranwa niyo kontra cyangwa se amasezerano ugirana n'undi muntu, akaba ari amasezerano ya burundu kandi ukayasinya bishingiye ku buryo urimo kwiyumva muri icyo gihe cyo kuyasinya. Ni imyiyumvire ibishobora no guhinduka. Ni amasezerano usinya mu gihe mu mubiri wawe hari ibinyabutabire birimo gusunikira ubwonko bwawe kubona ibyiza gusa. Mu gihe cyo gushyingiranwa ufata umwanzuro w'ubuzima bwose mu gihe uri mu bihe udafite ibitekerezo byo gufata icyemezo cyiza, kubera ko umubiri wawe uba wuzuye ibinyabutabire bituma udashobora kugira imbogamizi n'imwe ubona. Hari inyandiko nyinshi z'abantu b'inzobere mu by'ishyingiranwa zigaragaza icyo gushyingiranwa ari cyo, ibituma ishyingiranwa ritungana kandi rikaramba, n'impamvu abantu benshi bahangayikishwa n'uburyo bashatsemo. Kubera icyo umuntu afata ibyemezo byinshi byiza mu buzima bwe bikamugeza ku ntsinzi, nko kuba umuherwe, kuba icyamamare cyangwa se kuba umunyapolitiki ukomeye, ariko urushako rukamunanira. Umva uko basobanura mariage cyangwa se ishyingiranwa. Ni amasezerano cyangwa se kontra y'imibanire ariko yemewe n'amategeko, aho abantu babiri bemeranya kubaho ubuzima basangiye mu bihe baba bazanyura mu mpinduka zihoraho kandi nyinshi mu mibereho yabo no mu buzima bazabamo. Nibyo, iryo ni ryo shyingiranwa, ibindi ni inyongera zishingiye ku muco. Umva noneho ibitari muri iki gisobanuro cyo gushyingiranwa. Umunezero w'iteka ryose, uyu nguyu ntawe urimo. Kubaho mu rukundo rutajegajega, ibi nabyo nta birimo. Guhuza n'uwo mwashakanye 100% muri byose, ibi nabyo ntibirimo. Bitekerezwa ko ibi bintu ari amayobera asenya ingo nyinshi, kubera ko abantu batangira gutekereza ko hari ikintu kitagenda cyangwa se hari ikintu bibeshyeho, igihe ibyo bahuye nabyo bidahuye n'ibyo bibwiraga. Abazobereye cyane muri iyi ngingo basobanura ko urushako atari ukubona umuntu muzabana mu munezero w'iteka ryose, ahubwo urushako ni uguhitamo umufatanyabikorwa mukwiranye, hanyuma mwembi buri munsi mugakora ku buryo ubushuti bwanyu budasenyuka, umubano wanyu w'ibanga ukagumaho, mugasangira intego z'ubuzima. Ibyo bikaba mu gihe imibiri yanyu ibirimo gusaza, ibyo mukunda birimo guhinduka, imyuga yanyu ihindagurika cyangwa se itera imbere, muri rusange ubuzima bwanyu buhindagurika. Abantu benshi bamara igihe kinini bategura umunsi w'ubukwe bwabo, mu by'ukuri batumva icyo gushyingiranwa bisaba. Bashyira imbaraga nyinshi ku birori, bakirengagiza ubufatanye bazasabwa kubaka nyuma y'ibirori. Bamwe ibi babigereranya no gushyira imbaraga nyinshi mu birori byawe byo guhabwa impamyabumenyi, ukirengagiza ko nyuma yaho uzakenera akazi n'ubumenyi bwo kugakora kugira ngo ubeho. Dore ukuri k'urushako abantu benshi batavuga. Rimwe, iyo ushatse umugore cyangwa se umugabo, ntabwo uba ushyingiranywe n'umuntu umwe, uba ushyingiranywe n'uwo muntu uzihinduranya inshuro zitagira ingano mu binyacumi by'imyaka. Uba ushyingiranywe n'umuntu uzavamo benshi. Ushobora gushyingiranwa nawe atanywa inzoga, akazazinywa ku mwaka wa 5 w'urushako kandi akaba umusinzi ukomeye cyane. Ushobora gushyingiranwa nawe ari muzima, akazarwara ku mwaka wa 10. Umuntu mushyingiranwe afite imyaka 25 ntabwo ari we muntu azaba akiriwe ku myaka 35, ku myaka 45 cyangwa se 50. Abantu bahindura umwuga, bahindura imiterere, bahindura ibyo bakunda. Byemezwa ko ingo zirambana cyangwa se kugira ngo abashyingiranywe barambane bisaba guhitamo uwo muntu mwashyingiranywe inshuro zirenze imwe. Igihe wamuhitagamo bwa mbere yari afite uko ameze, nahinduka uzasabwa kongera kumuhitamo kubera ko azabaye umuntu mushya, bityo. Hari abantu basazana, abandi bagatandukana. Itandukaniro riri hagati y'aba bantu ntabwo ari amahirwe, ahubwo ni ukuba bamwe bemera gukora ku kugumana kwabo muri izo mpinduka, abandi bakaba barahisemo rimwe gusa, wahinduka akakureka. Gushyingiranwa cyangwa se gushakana ni imibano 3 cyangwa se relation 3 muri imwe. Ni imibano 3 muri umwe kandi yose ikenera guhora yitabwaho. Hari ubushuti, hakaba ubufatanye mu rukundo, hakaba n'ubufatanye bushingiye ku bukungu. Ni nko gufata abantu 3 ukabahuriza muri umwe. Hakaba inshuti, hakaba umufatanyabikorwa mu byo gukundana kandi akaba umufatanyabikorwa mu bukungu. Abenshi mu bashakanye bubaka umubano umwe cyangwa se ibiri muri iyi. Baba inshuti bikarangira, cyangwa se bakaba inshuti n'abafatanyabikorwa mu bukungu bikarangira. Ubushuti ni ukwishimira kuba hamwe buri gihe, gukorera hamwe ibibashimisha kandi buri wese agashimishwa no kuba hundari. Iyo ubushuti bubavuyemo muhinduka abantu babiri babana basinyanye amasezerano mu mategeko.
ubufatanye mu byo gukundana ni ugukorana ibyo mwebwe mwenyine mwihariye bitari ngombwa ko bimenywa n'abandi kandi mudashobora gukorana n'abandi bikaba ibyanyu mwenyine. Hano harimo no guhuzwa n'amarangamutima kandi mugakora ku buryo iyi mibanire ihoraho. Iyo ubu bufatanye mu rukundo buvuyeho muhinduka inshuti zidafite inyungu mu bushuti bwanyu. Umubano wa gatatu ni ubufatanye bushingiye ku bukungu. Ibi birebana no gucunga amafaranga, gufatanya inshingano mu rugo, gufata ibyemezo mu kurera. Iyo ibingibi bibananiye buri wese yumva yikoreye umutwaro uruta uwundi akamera nk'aho amucumbikiye cyangwa se amubeshejeho. Ugushyingiranwa gukeneye ibi bintu bitatu. Iyo mubaye inshuti byonyine birarambirana. Iyo mukundanye byonyine ntabwo biba bihagije. Iyo mubaye abafatanyabikorwa mu by'ubukungu gusa bimera nk'aho muri abacuruzi babiri babana. Mugomba kugira ibi bintu bitatu kandi mu buryo buhoraho. Gatatu, urukundo rwonyine ntabwo ruhagije. Guhuza bifite agaciro kanini kurusha ibinyabutabire bibirukamo bibereka ko umwe ari mwiza cyane kandi kutabaho utamufite. Kugira indangagaciro zihuye bifite agaciro kuruta guhuza ibibashimisha. Ukwiyemeza, ibyo bita commitment, bifite agaciro kuruta ibyiyumvo. Ku isi hari ingo nyinshi zisenyuka atari uko abo bantu babiri bahagaritse gukundana, ahubwo kubera ko mu miterere yabo badahuje kandi bikaba biri karemano ku buryo bigenda byigaragaza uko imyaka igenda ishira. Ushobora gukunda umuntu bitarabaho ariko akaba atari ugukwiye cyangwa se atari ukwiye. Bishobora guterwa nuko mufite indangagaciro zihabanye mu birebana n'ubukungu ndetse no gukoresha amafaranga cyangwa se kuyakorera. Amafaranga akaba adafite agaciro kamwe kuri mwe. Mushobora kandi kuba mutandukanye cyane mu buryo bwo kurera, mukaba mutandukanye cyane ku byo muha agaciro mu buzima cyangwa mukaba mutandukanye cyane mu birebana n'itumanaho. Uku kudahuza kose ntabwo gukemurwa nuko mukundana. Ngiki igituma guhitamo uwo mushakana cyangwa se uwo mushyingiranwa ari cyo cyemezo gikomeye kandi cy'ingirakamaro umuntu afata. Mu guhitamo uyu muntu uba urimo guhitamo umuntu muzafatanya kurera, uwo muzafatanya mu gucunga no kongera ubukungu, uzaguherekeza mu zabukuru kandi akaba ari umuntu ushobora kuzafata ibyemezo by'ubuzima bwawe mu mwanya wawe nko mu birebana n'ubuvuzi igihe uzaba utakibishoboye. Hano ni byiza guhitamo ugendeye ku guhuza kwanyu, apana umuntu utuma wiyumva neza mu gihe muri mu kwezi kwa buki. Kane, bisaba ubumenyi bwihariye abantu benshi badafite mu buryo karemano. Ni ubumenyi burimo nko gukemura amakimbirane udakomerekeje uwo mwayagiranye, kumenya kugenzura amarangamutima yawe igihe hari ibyo mutumvikanaho, ukagira itumanaho ritunganye ku birebana n'ibyo ukeneye cyangwa se ibyo wari witeze ku muntu. Ikindi, mukemeranya ku bintu biri mu nyungu zanyu mwembi nubwo byaba bitagushimishije. Hano harimo no kwemera kwigomwa. Hari kandi kwemera uruhare rwawe mu bibazo muhura nabyo. Ubu ntabwo ari ubumenyi umuntu avukana, ahubwo abwiga uko imyaka ishira kandi busaba kwitoza cyane kubwongera. Abantu bashakanye bamarana imyaka myinshi kandi bishimye ntabwo ari abanyamahirwe, ahubwo ni abahanga. Ni abantu baba barize gukemura amakimbirane, bakiga gutumanaho bikwiye, bakiyunga mu gihe barakaranyije kandi bakagumana ukwiyumvanamo mu gihe bahangayitse kandi bakaniyemeza guhinduka bari kumwe kandi bafatanyije. Ukuri kwa gatanu kwishyingiranwa kandi kurinda abantu ubutane. Ugushakana kugira ibyiciro kandi buri cyiciro kigira ibibazo byacyo. Byemezwa ko imyaka 2 ya mbere ari yo kwimenyereza gusangira ubuzima. Kuva ku mwaka wa 3 kugera ku wa 7 ni ukwirema ko ubuzima bwanyu buhoraho, aho hari ibintu mwembi mukora kimwe n'ibyo mudasanganywe mukabishyiraho. Iki nicyo cyiciro cyo kure mu muryango mugari. Kuva ku mwaka wa 8 kugera ku wa 15 ni igihe cyo kubaka imyuga yanyu mwembi no kurera abana. Igihe gikurikiraho ni icyo bita empty nesting. Aha ni cya gihe abana banyu bava mu rugo bakajya kubaka ubuzima bwabo mukongera kwisanga muri mwenyine. Iki gihe kandi ni nacyo kibamo guhindagurika k'ubuzima. Umwe muri mwashobora kurwara kubera imyaka agezemo. Muri iki gihe rero nibwo abashakanye bongera kwiyumvanamo cyane bitewe n'uko imyaka iba yarabanje iba yarabaye yo gushaka ubuzima, ibituma batabonana kenshi. Buri cyiciro muri ibi ngibi gisaba ibintu bitandukanye buri wese aba agomba gukora no kwitaho. Kumva ibi byiciro ni kurinda ikosa ryo kwibwira ko impinduka zisobanuye gutsindwa cyangwa se kunanirwa. Ku mwaka wa 10 urushako rwawe ruzaba rutandukanye n'uko rwari rumeze ku mwaka wa mbere. Icyo ntabwo ari ikibazo cyo gukemura, ahubwo niyo nzira y'ubuzima kandi irasanzwe. Hano hari ukuri kudashimishije ku birebana n'urushako n'umunezero. Urushako cyangwa se urugo ntabwo rukugira umuntu wishimye cyangwa se unezerewe, ahubwo abantu banezerewe nibo barimo umunezero mu rushako. Niba utishimye uri ingaragu, gushaka ntabwo ari byo bizagukemurira icyo kibazo, ahubwo bizakugira umuntu utishimye ariko ufitanye amasezerano n'undi muntu
uwo muntu wundi niwe uzikorera uwo mutwaro. Ukuri kwa kabiri ni uko urushako cyangwa se mariage igaragaza usanzwe uriwe. Iyo usanzwe uri umuntu utuje, uri hamwe kandi uhorana umunezero, urushako rushobora kubyongera. Iyo nta mahoro ugira, nta mutuzo, urushako ruzabyongera. Ngiyi impamvu bavuga ko mbere yo gushaka uba ukwiye kubanza kwikoraho, ugakemura ibibazo ufite. Ubaka uburyo bwo kugenzura amarangamutima yawe, ubaka ubwigenge mu butunzi n'ubukungu. Shyiraho icyerekezo cyawe ku giti cyawe. Ibi ni ibintu bitaza gutyo gusa nk'ubufindo nyuma yo gutera igikumwe no kwambikana impeta. Hari ibintu bimwe byemezwa ko ari byo ntandaro yo gusenyuka kwa zimwe mu ngo cyangwa se gutandukana kw'abashakanye. Benshi dutekereza ko gucana inyuma, ibibazo by'ubukungu cyangwa se kuba abantu batarakuriye hamwe arizo mpamvu z'ingenzi zo gutandukana kw'abashakanye cyangwa se divorce. Ntabwo ariko bimeze. Izi ntabwo ari impamvu, ahubwo ni ibimenyetso. Urushako rutiye abashakanye bahagaritse kuba inshuti, iyo bahagaritse kwishimisha bari kumwe, iyo bahagaritse kuvugana bagasigara bavuga iby'ingenzi gusa mu rugo, iyo buri wese ahagaritse gushimishwa no kuba hamwe n'undi. Urushako rusenyuka iyo gucyocyorana bibaye ikintu gihoraho, iyo abashakanye batangiye kwibasirana ku giti cyabo aho kwibasira imyitwarire, iyo guceceka ngo udakoma rutenderi bitangiye kubabuza kuganira ku bibazo ngo bikemuke. Urushako rusenyuka iyo ibyo umwe muri mwe akeneye mu by'amarangamutima abibuze mu gihe kirekire, iyo umwe mu bashakanye yumva atakigaragara mu maso ya mugenzi we cyangwa se mwembi mukabyumva, iyo yumva atagishimirwa cyangwa se akumva afatwa nk'udafite agaciro. Ibi ni ibintu bibaho gahoro gahoro kugera inshuro zibaye ibihumbi. Icyaha kimwe kinini ntabwo ari cyo gisenya urugo, ahubwo imyaka yo kwitandukanya kw'amarangamutima yanyu ibanziriza cya kintu kinini niyo yica urushako. Ibi bisobanuye ko kubaka urushako rugahama bisaba gukemura utubazo duto duto mugirana buri munsi ku buryo amarangamutima yanyu atazigera atakara. Iyo ibi byose bibananiye, habaho ikibazo cyugarije umuryango uyu munsi, aricyo cyitwa gutandukana cyangwa se divorce. Amategeko ya mbere ya divorce cyangwa se y'ubutane bw'abashakanye yari yanditse ku mabuye muri Mesopotami, ubwo ni muri Iraq cyangwa muri Iran y'ubu, nahagana mu mwaka wa 2000 mbere y'ivuka rya Yezu. Haba mu buryo bwanditse cyangwa se ubutanditse, abantu babayeho mu bihe cyangwa se mu bice bitandukanye by'isi bashyizeho amategeko yo gushyingira no gutandukanya abashakanye. Nko ku baturage baba Enka babaye muri Amerika y'Epfo mu kinyejana cya 8, mbere yo gushyingira umugabo n'umugore habanzaga kubaho urubanza rwo gushyingiranwa. Kuri twebwe urwo rubanza rubaho gusa iyo bagiye gutandukana. Muri urwo rubanza iyo umugabo yarutsindaga ubwo yahitaga atwara uwo mugore, ariko ubwo bikaba birarangiye, nta mahirwe yabaga asigaye yo gutandukana, byabaga ari burundu. Ku baturage bitwa aba Inuit babaga muri Amerika y'Amajyaruguru muri Arctique, bo divorce cyangwa se itandukana ry'abashyingiranywe ntabwo ryari ryemewe. Gusa abashyingiranywe bashoboraga kugurana abo bashakanye bapfa kuba babyemeranyaho. Ni ukuvuga ingo ebyiri, ni ukuvuga umugore n'umugabo n'undi mugore n'umugabo bakaba bagurana abagore cyangwa se abagabo, umwe agatanga umugore cyangwa umugabo we n'undi agatanga uwe, bakagurana. Ibi birebana no gutandukana kw'abashyingiranywe ni ikintu kitigeze cyoroha kuva na kera. Impamvu zo gutandukana zakomeje kuba impamvu zikomeye. Mu bihugu bimwe itandukana ry'abashyingiranywe ni urugamba bitewe na leta, idini, uburenganzira bw'umuntu ku giti cye cyangwa se uburenganzira bw'abagore. Ubuyobozi bw'amadini kuva na kera bwakunze kugenzura ishyingiranwa n'itandukana ry'abashyingiranywe. Idini ya Islam muri Afurika, mu burasirazuba bwo hagati na Aziya, yatangiye gukoresha amategeko ya Korani mu kinyejana cya 7 nyuma ya Yezu. Muri iyi dini umugabo yashoboraga gutandukana n'umugore we bitagoranye cyangwa se ngo bisabe inzira ndende, mu gihe umugore ategetswe kwemera icyemezo cy'umugabo we cyo gutandukana nawe. Mu Burayi h'Ubukristo bwatangiye kugenzura gutandukana kw'abashyingiranywe guhera mu kinyejana cya 11. Kuva icyo gihe Kiliziya Gatolika yabujije gutandukana kw'abashyingiranywe kugeza n'ubu. Abaprotestani bo babyemeye mu buryo buto cyane iyo habaga habayeho ibyaha nk'ubusambanyi. Mu mpera z'ikinyejana cya 18 habaye impinduka nyinshi zahinduye cyane amategeko yo gutandukana kw'abashyingiranywe hirya no hino ku isi. Nyuma y'impinduka zikomeye zabayeho mu madini, Abanyaburayi bakoze ku buryo leta itandukana n'idini mu birebana no gufata ibyemezo no kugenzura abantu. Ubutegetsi bwa leta bwahise butangira kugenzura uburezi, ubuzima ndetse n'ishyingiranwa. Ubufaransa bwabaye ubwa mbere mu gushyiraho amategeko ya mbere yo gutandukana kw'abashakanye. Ni amategeko yemereraga abagabo n'abagore bashyingiranywe gutandukana inshuro zose bashaka. Yabemereraga gutandukana kubera impamvu nyinshi zirimo ubusambanyi, kurwana cyangwa se guta inshingano z'urugo, cyangwa se bakaba banatandukana kubera ko babyumvikaniyeho.
aya mategeko yahise akwira hose mu Burayi, muri Amerika ya ruguru ndetse no muri zimwe muri koloni z'Uburayi mu kinyejana cya 19. Gusa ariko nubwo byagenze uku, uburenganzira bw'abagore mu kwaka ubutane bwakomeje kuba buke ugereranyije n'ubw'abagabo. Ubusambanyi cyangwa se guca inyuma mwashakanye byahinduwe icyaha gikomeye cyane ku bagore kurusha ku bagabo. Umugabo yari yemerewe gutandukana n'umugore we kubera ko uwo mugore yasambanye, nubwo yaba nta rindi kosa agira. Gusa ku mugabo waciye inyuma umugore we ntabwo yari yemerewe gusaba ko batandukana igihe aterekanye ibimenyetso by'uko uwo mugabo yasambanye kandi akanagaragaza ko hari ibindi byaha uwo mugabo yakoze mbere. Ubusumbane bwari bwanditse mu mategeko. Gukubita umugore ku mugabo henshi ntabwo byafatwaga nk'icyaha cyatuma batandukana. Ibi byatangiye guhinduka mu kinyejana cya 20. Nyuma yaho amategeko yagiye yongera impamvu zatuma bashakanye batandukana. Kubirebana no kugaragaza ibimenyetso by'uko umuntu yaciye undi nyuma mukabona kwemererwa gutandukana, mu kinyejana cya 20 bamwe mu bashakanye bifuza gutandukana batangiye kujya bumvikana bagashaka nk'umuntu bakamufotorera mu buriri ari kumwe n'umwe muri bo, maze ayo mafoto akajyanwa mu rukiko ngo rwemeze ko umwe yaciye undi nyuma babatandukanye. Kera kabaye mu myaka y'1960 n'1970 nibwo ibihugu byinshi byemeje ko nta bimenyetso bikenewe ko umuntu yaguciye inyuma ngo mutandukane. Abantu bashoboraga no kubyiyumvikaniraho bagatandukana. Mu bihugu bimwe nk'Ubuhindi, aya mategeko y'Abanyaburayi ku itandukana ry'abashyingiranywe afatwa nk'ubukoloni, ntabwo bayemera. Gusa mu bindi bihugu nka Maldives gutandukana kw'abashakanye biroroshye cyane. Mu Burayi, Ubuholandi buri ku mwanya wa mbere aho gutandukana kw'abashyingiranywe byoroshye cyane. Hano hanashyizweho uburyo abantu bakora kuri internet inyandiko zo gutandukana bakazisinya, ubundi mu byumweru 6 bakaba batandukanye batanageze mu rukiko. Ku bindi bihugu nubwo amategeko yabayemerera abashyingiranywe gutandukana, ariko umuco, idini, ubukungu n'izindi ngingo zituma gutandukana kw'abashyingiranywe bikomeza kuba ikintu kidasanzwe kandi kitagaragara neza mu muryango mugari. Inshuti bakunze mudasiba kutwumva, ibyo turabibashimiye. Ikiganiro cyacu cya none tugisoreje aha. Njye nitwa Ismael Mwanafunzi, naho utaha.